Turini mu gikoni muri PTV ndatangira mbereka bimwe mu bikoresho tujye kuba dufite bimwe muri product cyangwa ingredients tufite iyo ugiye gukora ling onion cyangwa se igitunguru kidasanzwe hari ibyo ukenera ukenera ifarini ariyo dufite hano ya azam dufite igitunguru biki mwakibonye tukagira tungurusumu ntabwo dukenera tungurusumu nyinshi ziba ari nkeya zo kwifashisha ikindi dukenera amazi dukenera mutarde dukenera amagi ibyo byose ni byo tugiye gukoresha dukenera na magi dukoreshamo ka magi gakikakikatsi so rero ikaze nongere mba ikaze tubane ushobora kuba uri mu rugo ushobora kuba uri ku kazi aho waba uherereye hose ngo ikaze kugira ngo dufatikanye guteka dufatikanye kwiga guteka ntabwo ari ibintu bigoye ni ibintu byoroheje kugira ngo tugendane nagenda gahoro gahoro kugira ngo nawe nimuri mu rugo ushobora kuhita tugendana tegure ubwo ibyo maje kuvuga nizere ko warangije kubishaka hanyuma duhite dukomezanya ikaze ikintu mwakenera bwa mbere umuntu abanza gutunganya igitunguru abanza gutunganya igitunguru ukaba ufite icyuma gitunganyije neza kimeze neza ubundi ugatangira ukata cya gitunguru cyawe ntago bisaba ibintu byinshi ahubwo igitunguru cyawe uragifata ugatangira ugabanza ukavanaho umutwe ukavanaho neza wamara kuvanaho ubundi ugakata bisaba ngo igitunguru gikate mu buryo buri cercle iyo umaje kugikata igitunguru umaje kubona za cercle zawe urazifata ukagenda uzivanamo ukagenda ukuramo za ling umaje kuzikuramo umaje kuzibona ugenda uzifata uzishyira ku ruhande kuko ziba ari zo uriza gukoresha uzisiga cya kirungo wakoze kugira ngo uze kuza kugira uzitunganya uzivanamo witonze kuko zisaba kuba nyine ziri cercle cyangwa se uruziga nk'uko mubibona zivanamo wingi ni nziza cyane ling uyu wita umutozo cyangwa se fue niyo kubitisha amagi kugira ngo ubanze ukore icyo nakita nimba nakita igikoma hano nakita iki ariko ni product biri bigufashe kugira ngo uze ku gutunganya bya bitunguru byawe mbere na mbere rero fata ya magi magi abiri hanyuma ukayamena wamara kuyamena umajije kuyamena ukaza kuyakubita iyo umaje kumena ya magi yawe ufata fowe hanyuma ukayikubita ya magi wamara kuyakubita urayakubita ku buryo amera akaba nk'amazi urangije ushyiramo ka magi amagi ukayitunganya neza itonze hanyuma ugashyiramo magi kuko si ngombwa umunyu kuko iyo wakoresheje magi magi iba ifite byose mbese magi ni isanzure ntabwo
abakunzi ba Magi bahita bumva icyo umuntu avuze ko Magi iraryoha cyane abayikunda. Imaje gukubita ya Magi imaje kunoga ushyiramo tungurusumu cyangwa se ai ushyiramo nkeya atari nyinshi iyi ngiyi ibihagije ugereranyije ni tungurusumu imwe irapye cyangwa se imwe n'igice ugashyiramo nayo ukayivanga amara kuyivanga ugashyiramo kamutakde ugashyiramo kamutakde gakeya nako kenda kungana nka ya tungurusumu washyizemo amara kubisoza ugakongera ukavanga ushyiramo ifarini ushyiramo rushe ebyiri zihagije rushe ebyiri kubera ko ntabwo nazujuje neza ubwo ni ukuvuga ngo rushe ebyiri ziba zuzuye ukavanga imaze kuvanga wifashisha amazi ushyiramo amazi kugira ngo ifarini ise nk'irekura haba ipimo wenda wagenderaho cyane ikinyenzi ni uko ukomeza uvanga ifarini igasa nk'itandukanye bikavamo cya gikoma cyangwa se igipondo uko wabyita kose wabyita uko ushaka ikinyenzi ni uko ubivanga bigafata za ringi wakoze ukagenda zifata uzishyiramo za ringi urabona ko ziba zimaze kugeramo neza urazifata ukazivanga tumaze gukora cyangwa se cya gipondo cyangwa se cya gikoma maze gutunganya ubona ko bimaze kwivanga neza iyo ringi zimaze gufata neza igipondo gufata yafarini sasa no yafarini wasigaje ku ruhande niyo ukoresha ukayegereza ugafata ya link ukagenda uyicisha muri yafarini iyo umaze kwicisha muri yafarini neza ikanoga urayifata ukayitereka muri friteuse gutya warangiza ugakora indi
ngayengo ko rero ubu ngubu dutegereje ko amavuta ashyuha mwibutse ko amavuta ashyuha urugero kuko na mafiteze batandukanye mu makuregera ubushyuhe ariko ubundi amavuta mwese urabizi ko ashyuha tugashyiramo ifiriti kuri aba yashyushye ugashyiramo ifiriti n'ubundi ni kimwe na nizling amavuta amaze gushyuha utushyiramo nkuko nabibabwiye ushobora kuba hari byagucitse ariko ushobora kwandika muri comment kuri TV yacu ya YouTube channel hanyuma ukandikaho izo comment zigufasha gusobanukirwa amavuta yacu ndabona yashyushye icyo ukora uhitushyiramo za link iyo zimaze kuzana ibara rya brown cyangwa ibara genda kumera nk'umuhondo ibara ryahinduye ibara ariko ni ibara dukunze kwita brown bivuze ko zamaje gushya kibuka ko ugomba kutuzimya ukazarura ko ziba zamaje gutungana neza onion link zacu zimaze gushya ubu ngubu zimeze neza ngira ngo nange murazibona abo twatangiranye abari badukurikiye ndakeka ko namwe mwagiye mubigerageza mukabikora ubwo n'umwanya ngo testinga ubwo muraza kumbwira uko bimeze nimba biryoshye muraza gutanga comment kuri YouTube channel yacu ikindi ushobora kuba utafite umwanya wo kuwaziteka ushobora kutubwira tukaba twazigukorera tukazikorereza mu rugo cyangwa se any product dukora kuko Peter's Bakers murabizi ko dukora product nyinshi dushobora gukorera delivery cyangwa se ukaza hano dukorera Kimironko imbere yaho irangirira tukakwakira nta kibazo tuzakomeza twigishanye tuzakomeza dufashanye kuko Peter's Bakers ikibereye hangana kugira ngo ibereke ibintu by'ubwenge ibahe ubumenyi butandukanye turabizi muradukunda natwe turabakunda wibuke no gukora subscribe kugira ngo dukomeze dufashanye dukomeze tujye imbere kandi byiza muri Peter's Bakers na gahoraho ciao ciao umunsi mwiza.